impamvu rero buriya ya kane itera nyine buriya burwayi bwa prostatite kenshi ikintu bita kwikinisha. Tubaye ikaze mu kiganiro. Uyu munsi turabakiriye nanone. Uyu munsi tugiye kuganira n'abantu bafite ikibazo cya prostate. Niba uzi neza ko uri umugabo ukaba ugira ikibazo cyo kumva ujya kunyara ukanyara inshuro nyinshi ukababara mu kiziba cy'inda, ikindi wajya gukora imibonano mpuzabitsina ukarangiza vuba cyangwa ukagira n'ibindi bibazo bijyanye nabyo, uyu munsi turifuza gukurikira kino kiganiro kugera ku musozo kuko turigiramo byinshi ku bijyanye n'indwara zataka prostate. Reka duhe ikaze umushakashatsi mu buhinzi burengera ubuzima n'ibidukikije. Uyu munsi yongera dufashe adusobanurire ku ndwara ya prostate, adusobanurire uko ifata, ese umuntu yandura gute, ese ni igiki dushobora gukora kugira ngo niba utarayirwara ubashe kuyirinda, cyangwa se niba warayirwaye ubashe kubona ibyagufasha. Tuguhaye ikaze. Murakoze, nitwa Mubera Leo, nkaba ndi umushakashatsi mu buhinzi burengera ubuzima n'ibidukikije hano muri Ikowage. Kubyo rero mwifuje kutuganira uno munsi natwe tubaye ikaze. Murakoze cyane. Ubundi prostate ni uruhago rw'intangangabo. Akamaro ka prostate ubundi ni ugutanga amazi yifashishwa n'intangangabo kugira ngo zibashe kugera aho zigomba kugera. Urakoze cyane kutubwira ubundi prostate icyo ari cyo ndetse n'umumaro wayo. None se hari abantu benshi bakunda kunyandikira bambaza ngo dufite ibibazo n'ibi, ese twakora iki? Nkumva ni ibibazo bigendanye n'imyanya myibarukiro y'abagabo. Noneho ndibaza, ese prostate ubundi irwara ite? Urumva prostate niba ari urugingo rufite akamaro kangana gutyo, ese rurwara gute? Prostate rero nk'uko bivuze ni urugingo rw'abagabo nyine, ariko mu by'ukuri rushobora kubonekaho, rushobora gufatwa n'uburwayi bwa prostatite, ndetse hari na BPH ndetse na kanseri. Izo ngizo zishobora kurufata. Izo rero nizo tushobora kuzagenda tubasobanurira, ariko no munsi by'umwihariko turaza kuvuga ku bijyanye na prostatite. Nk'uko twabibabwiye haruguru, prostate ifatwa n'indwara zitandukanye, ariko kuri uno munsi nagira ngo tubashe kubabwira ku bijyanye n'imwe muri zo, ariyo ya prostatite n'ibiyitera. Prostatite rero buri bundi ni indwara ifata prostate igatera uburibwe butewe na infection cyangwa se biturutse mu kwangirika kwa prostate. Prostatite ibiyitera cyambere ni mikrobe ziva mu mpyiko, mu ruhago rw'inkari cyangwa se mu myanya ndangagitsina. Buri icya kabiri ni kwangirika cyangwa se gukomereka kwa prostate. Urugero nabaha, buriya hari ukuntu ushobora nko gukora accident ukagwa, prostate ikaba yakomereka. Hari igihe ushobora no kwicara nabi, nabyo prostate ikashobora kuba yakomereka ugasanga irangiritse. Icya gatatu rero gitera prostatite nko gukora nk'imibonano mpuzabitsina idakingiye. Impamvu rero buriya ya kane itera nyine buriya burwayi bwa prostatite kenshi ikintu bita kwikinisha. Ikintu bita kwikinisha ni ikintu kibi cyane kuko gitera stress nyinshi, ndetse ukaba wabura n'ibitotsi, uhangayitse, urimo uri gutekereza. Kenshi na kenshi uzi ko ari ibintu abantu bakunda gukora biherereye. Ibyo bintu rero birabahangayikisha cyane, ugasanga nta kindi gisubizo kindi afite, agiye gukora ibyo ngiye. Ibyo bituma ubwonko bunanirwa cyane. Kwa kundi bunanirwa rero nabyo bigukururira nyine kongera ubwo burwayi bwa prostatite.
urakoze cyane kudusobanurira byinshi ku bijyanye na prostatite, aho iva ndetse n'icyo ari cyo. Noneho ndi kwibaza, ese ibimenyetso biranga umuntu ufite iyo ndwara ya prostatite ni ibihe? Ni icyo umuntu yakwireberaho kugira ngo amenye ati ngewe nkurikije ibimenyetso mfite ndwaye prostatite? Ibimenyetso rero biranga buriya burwayi bwa prostatite, mu by'ukuri hari nk'ibijyanye no kuribwa hano mu nda yo hasi cyangwa se aho bita mu kiziba cy'inda. Ikindi buriya no kuribwa umugongo wo hasi, benshi bakunze kuribwa umugongo wo hasi cyane. Ikindi buriya ni nko kwihagarika kenshi inkari ziryana. Ibindi bimenyetso bigaragara ni nko kurangiza vuba, ndetse ukawagira umunaniro ukabije, rimwe na rimwe ukawagira n'umuriro. Bagabo namwe basore mukurikiye kino kiganiro, ndizera neza ko musobanukiwe n'ibimenyetso biranga umuntu ufite ino ndwara ya prostatite. Noneho reka tumubaze, ese mu by'ukuri umuntu utari warwara prostatite, utarayirwara, yakora iki kugira ngo ayirinde ntazigere ahura n'iki kibazo? Uriya muntu utarahura n'uburwayi bwa prostatite, inama twamugira ya mbere ni ukunywa amazi menshi, kuko buriya amazi menshi hari umumaro wayo. Amazi avanamo imyanda mu nzira z'inkari, ndetse akaba yavanamo na za mikorobe zatera infection. Ikindi rero buriya hari no kwirinda kubika inkari igihe kirekire. Igihe ushaka kujya kwihagarika ugatinda, ubwabyo bishobora kugutera infection, kandi icyo gihe ugira ikibazo. Dufate nk'urugero nabaha, hari nk'abantu mu biro, ukicara mu biro ufite dosiye ukayitindaho, za stress nazo zikanazamuka, noneho ugatinda kujya kwihagarika. Ibyo nabyo bishobora kukwangiriza bishobora kwangiriza prostate yawe. Igikurikira ni uko ushobora nanone kugira ikibazo mu modoka. Mu modoka twese dukunda gukora urugendo, kandi urugendo rurerure. Hari abantu bashaka kwihagarika, agatinya kuba yabwira umushoferi ati hagarara tujye kwihagarika, kuko ni uburenganzira bwawe pe. Ntabwo rero ugomba kubitindana, ugomba kwihagarika igihe icyo ari cyo cyose ubishakiye, apana kugira ngo utindane inkari, kuko zishobora kwangiriza prostate. Benshi nibo bakunze kugira ibyo bibazo. Niba ushaka kurinda prostate yawe rwose, irinde gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Rero niba wifuza kwirinda neza prostatite, irinde kwambara imyenda y'imbere ikununiriye cyane, imyenda igufashe cyane, kuko burya igenda yangiriza prostate yawe. Ikindi rero ni ukwirinda stress nyinshi n'umunaniro ukabije. Ikindi buriya ni ibijyanye no gukora imyitozo ngororamubiri, kuko harimo inyungu nyinshi, bituma ubasha gusohora imyanda, ndetse burya niyo wakoze iyo myitozo bigufasha kunywa amazi, kandi iyo amazi twavuze haruguru nyine umumaro mwiza ayo mazi ashobora kugufasha. Nibura nko mu cyumweru ukaba wagira nk'iminsi nk'itatu wakora iyo myitozo ngororamubiri. Ikindi buriya ni kwirinda kwicara ahantu hamwe igihe kirekire, kuko biriya bintu ni bibi. Ngwe nk'urugero, urabona nko kwicara ku igare, urabona ukuntu yari rimeze. Ndetse hari n'abantu bicara ukabona umuntu ajya ahantu ageze yicara nko ku giti, ahantu ubona hatabugenewe, kwicara aho ubonye hose. Ibyo rero nabyo bikwangiriza prostate. Ibyo rero nabyo ni ngombwa ko tugenda tubyirinda. Gufata indyo yuzuye, ukaba wabasha gukoresha nk'inyanya mbisi nazo, ariko wazigiriye isuku birumvikana. Ndetse buriya na tungurusumu nayo, wayikoresha. Ubundi ukarya ibyubaka umubiri, birinda. Ubundi ugafata ibyubaka umubiri, ibitera imbaraga n'ibirinda indwara. Mugenzi wanjye, ikintu twakugiraho inama, gerageza ugabanye inzoga, ugabanye itabi, ugabanye n'ikawa nyinshi. Igihe rero ubonye ikimenyetso kimwe cyangwa n'ibindi, mu byo twigeze tubivuga haruguru, gerageza rwose ujye kwivuza. Utari ntabwo kujya kwivuza, kuko hari abantu benshi
bakunda gutinda kujya kwivuza, yaba yabonye afite ikibazo agatinda. Kandi ndagira ngo mbabwire ubuzima burahenda, ntandi hantu dushobora kuburangura rwose. Urakoze cyane kutubwira byinshi. Aho rero ugeze bitumye nibaza ikibazo. Nibyo koko utubwiye ku bantu batari bandura icyo bakora kugira ngo babashe kwirinda iyo ndwara ya prostate ariyo tumaze kubona ya prostatite. Noneho ndibaza ese mu by'ukuri abantu bamaze kurwara iyo prostatite bo bakora iki? Ni igiki bashobora gukora mu rugo kikaba cyabagabanyiriza ububabare bakaba babasha gukira icyo kibazo? Biroroshye, ntabwo bigoranye cyane, kuko mu rugo rwacu tuvuge nk'amazi. Amazi ni ikintu kiboneka cyane. Ayo mazi rero ushobora kuyakoresha amazi y'akazuyazi, ukaba wayicaramo kugira ngo bikugabanyirize ububabare, birumvikana. Hanyuma ikindi no kunywa amazi menshi. Kunywa amazi menshi buri gihe kuko gufasha gusohora ya myanda, bikaba byatugabanyiriza rero ku bijyanye n'uburwayi bwa prostatite. Ikindi rero buriya ni ibijyanye na antibiotique, gufata antibiotique. Irinde rero ibinyobwa bisindisha, birumvikana, ikawa nyinshi, ndetse n'ibiryo birimo ibirungo byinshi, harimo nk'isenda n'ibindi nk'ibyo byakwangiriza. Ahubwo buriya twakugira inama yo gukoresha indyo yuzuye, cyane cyane buriya wibanda ku matomati cyangwa se ibyo mwita inyanya, ndetse na tungurusumu. Ibyo bishobora kugufasha kenshi ku burwayi bwa prostatite. Ariko kuko ikibazo ufite cyarangiye kuba indwara, ukeneye buriya antibiotique n'ibigabanya ububabare. Buriya rero ni muri urwo rwego twabwira ko muri bwa bushakashatsi mu buhinzi burengera ubuzima n'ibidukikije tumazemo imyaka irenga 10 dukora, twabateguriye inyunganiramirire ifasha mu kurwanya izo prostatite. Iyo rero mu by'ukuri yagize umusaruro mwiza kuba yifashishije. Twabakangurira rero kutugana tukaba twayibagezaho kugira ngo nawe muyifashishe mu gihe mufite ikibazo kimeze gutyo. Ukeneye inama n'ubundi bufasha, ushobora kutwandikira kuri nimero iri aho kuri screen, aho ngaho tukaba twakugira inama n'ibindi wabasha kugira ngo wifashishe kubera ibibazo nk'ibyo twavuze haruguru. Reka tumushimire cyane, aradufashije mu buryo bukomeye. Nizere ko babandi bahoraga banyandikira ku kibazo kijyanye n'ibyo ngibyo ko mwabonye bimwe mu bisubizo mwari mukeneye. Ikindi niba ugeze hano uri ubwa mbere ukaba urebye kino kiganiro ukabona hari icyo kigusigiye ukagikunda, ukande kuri subscribe, ukore share, ukande kukazogera kugira ngo tuzajye tubana no mu bindi biganiro. Niba rero ufite igitekerezo, ikibazo cyangwa ikintu wifuza ko twazaganiraho nk'ikibazo waba ufite, utwandikire muri comment, duhari ku bwanyu.